Muraho, amakuru meza. Yego mwana, umwana yarakize. What? Umwana yarakize. Yuga, uri muzima? Yarakize umwana? Umwana wawe. Ego mana, gisa nigeze ndwaza umwana? Ntabwo waje mu rugo ukansaba amafaranga, ukambwira ngo umwana ararwaye, ararembye, nkakubwira ndeka ngo 100,000 mfite. Njyewe? Reka reka, njyewe ndi executive w'umurenge. Uyu munsi ni uwa kabiri banyujemo uno murenge, ariko ndabona abaturage bino uzi ko mumenyera ngo njye naje iwanyu. Ni ukuri njye ndi kubona muri gusa. Ego. Ni uko nyine wenda atari yambaye gutyo, ariko ndi kubona muri gusa. Ahubwo ushobora kuba ufite ikibazo cyo mutwa mukobwa we. Okay, ahubwo urimo kunkereza, mfitanye gahunda n'abantu ngiye kwandika bashaka kujya kwiga muri Isiraheli. Urumva? Isiraheli? Eh, bagiye kwiga muri Isiraheli. Basoje? Eh, bashoje senior 6, hanyuma bagiye kwiga muri Isiraheli mu buhinzi, mu bijyanye n'ubuhinzi. Ntankereza. Eh, nanjye narasoje, ubwo bingiremo. Bikugiremo? Agronomie. Eh. Ah, okay, nta kibazo. Bisaba iki rero? Birasaba amafaranga 200,000. Ahubwo uba urimo kunyereza. Eh, Oya, Mana. 200 ndayaguha. 200 yama. Mm. Gira vuba rero, gira vuba. Eh, ndashyira kuri telefone cyangwa mu ntoki? Ah, uyashyira kuri telefone, nta kibazo. Okay, nta kibazo. Nishika kuri biro utarageza, ubwo nyine uraba usigaye. Reka nze mbijyemo, ndahaje. Okay. Ndahaje. Reka nze. Sasa ubure kuzifata mu mutwe: ni 07 82 82 91 91 82 82 83. Aha, Subiramo. 91. Numvise yuko wagize. 82918283. Okay. Narafataga, Okay. we, Okay. narafataga Okay. nanjye. Yeah, sawa rero. Sawa. Eh. Sawa. Ah, ngiye kumwandika munoze. Ah, data we, reka mbe niyicariye aha ngaha. Ha, nandika nagerwa, ahubwo numva isoni. Reka nze mbe nicaye aha ngaha. Cyari kimvumbuye, ariko cya gikombe cyari kimvumba, nuko nkigize igisazi. Ya, irasomye, arayohereje. Ariko daforo, yewe daforoza, nzi gukorera amafaranga koko. Irasomye, 200,000. Ah, sha, umva yawe daforo, hagurukire wigendera akazi, ugakomereza ahandi, ugende umva ukomeze ugende uba uteka indi mitwe. Aha sha, ariko hari ikindi gitekerezo nungutse. Ngiye gushinga kampani, kuko reba nkoreye amafaranga 200,000. Ngiye gushinga kampani, ngiye gushaka abandi bantu bazi guteka imitwe neza neza, njye mbishyura ku kwezi, hanyuma dufatikanye ducacange karitsiye, umwe aca ahangaha, undi aca ahangaha, kuko ndabona uyu murimo ntawishoboza. Kandi abana banjye iyo ngiye baba bari kuvuga ngo "Mami, ngo utuzanire umugati", bazi ko mfite akazi ko mu biro, ariko sinshobora kubibereka, kuko uyu murimo nkora ni mubi. Ntabwo mbashaka umwana wanjye yawumenya. Baba bazi ngo nkorera muri biro, ngo umva nkafata imfunguzo nteka imitwe, ngo ni iza biro, ngo ni izindi, ngo ni iz'imodoka. Ariko ubu gahunda niyo ni ugushinga kampani. Ahubwo ngiye kubanza nyishakira izina. Ndaje ndayitekerezaho neza izina. Okay. Yemwe, bite? Ugiye he? Okay, sasa mama wawe arambwiye ngo nguhe kano gatelefone, ngo ugende ngo ugacaginge, ngo uhite umpereza telefone ngo yasize. Ya yindi icaginze mu cyumba cya mama? Ego, akira, ihute, iruka uyizane. Ariko nagenda yizane. Iriya telefone y'uriya mugore ndayizi, ni Pixel Pro 6, ndayizi neza, nyizi neza. Nk'uyu Imana ikamba ruriya mwana keza ruraho rurasamye, ruriya ku iduka, ngo irungu ryarwishe, ngo ntirwabonye ngo ukuntu ngo ruba rucata ngo kuri telefone, ngo rureba ngo ibintu bigezweho. Nayinzane, mfa kuba n'ubushobora rwayisize mu rugo gusa, rurasamye hariya hepfo ku maduka. Ndaje daforoza ndamwereka. Ngomba gushakira ahantu hose, nkayigira ahantu hose. Abana sinzabababarira. Umva, nta amatelefone ikindi gihe utazavaho ifaranga gusa. Umva, uyu mushinga ngomba kuwagura ukaba mugari. Sha, uratebutse ye, sha uratebutse pe. Akira rero, bayi, reka nyishyire mama wawe. Ye, ngaho genda nyibika. Ahubwo ndaje nyishakire umukiriya. Sha, nzabahingamo ubudehe. Sha, gere ko ntazabona gusa. Kandi nkomeze urugendo.